Kwerekeza iyi ngiyi ugiye, man? Ese man, ko ndeba wowe uneba washyitse hano mu kigo cya gisirikare, usigaye warakabyemo akazi se, man? Ah, bwawe wa muhungu we, shaka ko naje kwiyandikisha ngo ndebe ko nanjye nabona ka kanyenyeri kamurikira. Ubu noneho waje kwiyandikisha, nanjye naje kwiyandikisha ngo ndebe niba nzajya mu cyaro nkazajya mbabanira. Ariko man, umva, naje mfite intego yo gutsinda, man. Ngize ikintu nshaka. Nawe ugiye kwiyandikisha hariya? Aha, umva pe, njye nje kwiyandikisha hano, man. Eh, nanjye buri ikintu nshaka ni akanyenyeri kazajya ka ndabona na boss. Bimeze gute se? Bimeze bite, boss wanjye? Niwe wandika. Bite byanyu? Ni byiza. Niwe wandika se? Ubu se umuntu w'umusatsi umeze gutya Tangazo yaza mwaryumvishe kwandika? Utangiye kumpinga. Ntabwo we wanyandika, man. Utangiye Tuza, man, tujye ku murongo, man. Twabyumvishe yuko nyine hari abantu baza kwiyandikisha, ahubwo se niwe wandika? Ni njyewe wandika. Witwa nde? Njyewe banyita Turapu, ako ndabona ntabwo ariwo. Uturuka he? Njyewe se ka gace ka Nyarubuye nyine, hariya muri Nyaruryosi nyine, ntabwo hazi Nyarubuye gutya nyine? Ni akagari? Uzamutse, eh? Nyarubuye ni akagari? Aya Mayange niko kagari. Uyu mutipe uri Mayange. kuvugana nawe ari gucukuza ibiki? Uyu muntu, man, tegereza, njyewe, man, nzi uwo wandika ahubwo, man. Urasubirayo kandi. Ntabwo ari ubwa mbere noneho uje mu Aha njye naraje ubwa mbere baranyirukana, ubu Ni ubu ni njyewe generali. Ako generali ni ibi Njyewe bisatsi fan. Generali ni ibi bisatsi, yewe. Ah, Nta generali mbonye, yewe, reba cya generali. Cya man, tuve mu bigambo, uyu nguyu dutegereje umuntu uri bwandike, man. Uyu nguyu yandika Ahubwo se? mwana, Yandika. ahubwo nushaka Reka mbare. utwibwire, mwana. Gato. Reka Gato. mbare. Dutere risaruti turebe. Yesu we, Yesu! Yereke noneho bisa nemera yuko burya urabeshya. Umva, ayo Dore wa mutipe mugiga. arabashya, Njyewe nigeze kubona abasirikare Iki, iki. baje muri karitsiye y'iwacu, dore ukuntu batera isaruti we, ugahita urega n'agatuza, none Sha, man, none wewe uvuze ntabwo aribwo barandika. Buriya ibikorwa si byo. Ibyo mwabyize. Umunwa wubaka etaje, man, umunwa wubaka etaje, ariko ibikorwa bigatinda. Mutuze, man, mujye mu byanyu. Njyewe murabona njyewe ndahita mbambarana imyenda muri aka kanya. Ako man, njyewe kamanze mbereke, ngiye kuza mu gisirikare. Umva, ndashaka, umva, burangiye baramutse bampaye nk'ipeti nazarasa umuntu byaba bakabibona. Ipeti riko ry'umuntu, ipeti ry'umuntu. Njyewe nta kindi cyanzanye. Kuranyu basha. Ni meza. Meze bite? Meze neza. Mwumvishe itangazo? Eh, tangazo twaryumvise. Ese ko dawe witwaje inkoni? Hano mu gisirikare bararagira. Uyu ni afande, uyu ni afande. Ubwiwe n'iki se kwiyandikisha niba ko ari afande? Ubwiwe n'iki niba ari afande? Nanjye. Rero kugira ngo ubundi twandike abantu, hari akitozo gato tubanza kubacishamo kugira ngo tubone koko bashobora. Eh, uri afande? Gabanya ikiburisha. Mva ku kitozo none ndahita nkabyimba. Ntabwo wandusha. Mugume musakuze burya sha. Uzi twebwe tugihiga, uzi twebwe tugihiga? Wahigaga iki? Intwara ariko. Uzi ukuntu twirukaga? Intwara We ariko. ntabwo wandusha. Ubwo uzi ko si twakoze twebwe tukiri abana, twararasaga. Aragukubita. Inuma imwe yabaga iri mu Afande kirere aragukubita. nkayishota ibuye rimwe Afande igahita imanuka. Mugume mu murakaze buriya, kambihorere. Rero basabye kutongera kumvugiramo. Ntiwongere kumuvugiramo sha. Yego afande. Ntiwongere kumuvugiramo sha. Kandi nirwo ruri gusakuza, buriya yaguceka ubwo musakuze Muze imbere rero ya tugende. fande. Njye kubakoresha umwitozo, ubundi si umwitozo mushobora. Eh, fande, noneho nanjye mvuge. Eh? Urabona ibi? Nanjye mvuge, Urabona fande. ibijumba byo mu cyaro nkatarabiriye, umwitozo njyewe ndawubasha. Igishyimbo sha, Nyaruryosi cyangwa Nyaruryo sha, eh. Ukiza nijya kubereka akitozo mukora. Ntabwo bananka imbere. Ujya imbere si ko gutsinda shakado. Eh, kujya imbere siko kugumayo, ushobora kujyayo ukaguma. Reka undushe njye. Ariko uyu mwana yishimiye kujya imbere. Nakubwiye ko kujya imbere atari ko gutsinda, man. Duhagarare aho sha. Ngo duhagarare hano imbere. Aho. Aha. Afande, urabona ibintu byose kandi njyewe uri bubibashe. Igihe naboneye iki cyana wagira ngo cyazanye na nyina na se hano, ndumva gifite ibintu by'ibitesi. Ninde ufite imiteto? Ako, nubwo mwese muri kwirata. Ku murongo, banza wowe push up. Ariko ubwo uzifunze wanaciyemo. Va, man, push up, man. Ntabwo ari wowe ejo, afande. Asafanda hamanjije uyu nguyu. Abanza wowe. Gute gutya? Funga ibipfunsi wowe. Asafande. Afande, afande, kunja ngumi wowe. Bano down up down. Afande arimo kuzana ibintu by'ubwicanyi. Ibi mu gisirikare ntabwo Ngaho ugiye ku ruhande. Nanjye nka biriya si ibyo yakoraga. Yego. Bosha. Ako se sibyo mba afande? Eh, Afande. ngumi wowe. Wese za hano ziherereye he? Wese kanze ndazikwereka. Afande. Ko nashakaga Afande. kwituma. Urituma umwitozo urangiye. Afande, nabibashije. Kunja ngumi wowe. Kunja ngumi. Nazo se zibamo muri pompaje? Afande, afande. Down. Izi gusekana. Up. Iki biki. Afande, afande. Uvuye. Afande. Ushobora kuza kuva mu murongo. Wese ingo ziba. Kamanzi njya kuri wese. Kunja ngumi. Kamanzi njya kuri wese. Kunja ngumi. Kamanzi njya kuri wese. Kunja ngumi wowe. Kamanzi njya kuri wese afande. Afande, ipeti Numva njyewe ni nshaka- Afande, Afande, ipeti ni iryanjye. Ipeti ni iryanjye. Amasegonda 3 irukanka. Ese wowe wandushije. Irukanka wowe kuri wese. Reba njye nazanye. Aho reba. Ahubwo ipeti n'inyenyeri uhita Wowe muretse urinyambika. mbanze njye kureba kiriya cyana kigiye kuri. Ipeti njyewe uhita urinyambika njyewe. Ayiwe, inzoka ziranyishe. Ariko nubwo nabonye afande, nabonye akubita inkoni njye. Ntabwo nongera gusubira mu gisirikare. Ese afande, ko nkusi ziri gutoza bariya muno washyitse muti? Basi reka ninera n'imiswi ziranyishe.